Ni amakuru ubona ko ari gukomeza n'ubundi kugarukwa kuwo cyane mu bitangazamakuru imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Bari kugenda bagaruka ku mugabo umwe aramukunze cyane yitwa Ishimwe Dieudonne alias Princekid ndetse na Miss Iradukunda Elsa. Dore ko mwigize ngwiki ngo ngwiki ngo ngwiki muzi ko ari ibintu mu minsi yashize byagiye bivugwa ku mbuga nkoranyambaga cyane, bavuga bati Miss Iradukunda Elsa ndetse na Princekid bari mu rukundo. Amakuru ashimishije cyane ngiye kukugezaho mwa bantu nabonyana n'inshi bantu benshi bari kugira baranga mutima cyane hafi yo kurira. Ni amakuru ubona ko anejeje cyane, ariko kandi ku rundi ruhande abantu benshi bakagenda bibaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye ngiye kuza kuba nakugezaho. Hari amakuru navuga ko ari ku mbuga nkoranyambaga, ngira ngo mu minsi yashize nagiye mubikurikira ubwo hajyaga hanze amakuru ko Princekid agiye kuba yakongera kuba yagezwa imbere y'urukiko. Kiranga ayo makuru mwarayumvise. Reka mbere yuko nkugezaho aya makuru mbanze nkurarikire ngo reba munsi y'iyi video ureme ayo magambo yanditswemo ngo subscribe yakande mu kareri yozogera iri ku ruhande kugira ngo tujye dushyiraho inkuru zijye zitandukanye wowe ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira gatanu kuri gatanu. Bizi neza nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV nguhereje ikaze muri aya makuru. Mwabantu umwe reka mbanze mfata umwanya mbisegureho. Nari maze nk'imizi nk'ingahe ni nk'itandatu irindwi ni nk'icyumweru nakora, ariko kuri ubu ngubu ndagira ngo nkumenyeshe ko nagarutse. I'm back in the game, nagarutse muri game. So reka nizere ko rero mwe mukomeza kudukunda mwese mukomeza gukurikira inkuru zacu, tujye kongera gukomeza kubana gatanu kuri gatanu. Niba warakunze ibiganiro tugenda tubagezaho usangize iyi link inshuti zawe abavandimwe bawe kugira ngo mu by'ukuri nabo ntibacikanwe n'ibi byiza cyangwa se n'aya makuru agenda agezweho yenda mbagezaho gatanu kuri gatanu. Ikaze. Princekid yatawe muri yombi ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa kane 2022. Yarakurikiranyweho ibyaha bigera muri bitatu, harimo icyo guhoza undi ku nkeke, ngira ngo ikindi cyaha cyari cyo gusambanya abakobwa bitabiriye irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mu bihe bigiye bitandukanye, hari n'icyaha gishimisha mubiri. Ngira ngo navuga ko ibyo ari byo byaha Princekid yaregwaga. Amwe mu makuru yamenyekanye mu kwezi kwa gatanu gutyo, ngira ngo hari mu ntangiriro z'ukwa gatanu, n'amakuru yahusohotse mu by'ukuri abantu benshi bavuga bati Miss Iradukunda Elsa ni umwe mu bakobwa bari bafitanye ubukwe na Princekid. Ayo makuru ngira ngo wagiye uyakurikira, hanyuma abantu benshi ngira ngo icyo gihe nabwo hawishwishijwe amakuru ko aba bombi Princekid yaba yaragiye iwabo wa Miss Iradukunda Elsa, hanyuma akajya gufata irembo ndetse bari bafitanye ubukwe vuba. Ngira ngo icyo gihe byawiwiswaga ko bari bafitanye ubukwe mu kwezi kwa karindwi kuri ya mwaka washize. Iradukunda Elsa ni umwe bakobwa batawe muri yombi ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatanu 2022. Nibwo uyu mukobwa yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribo, akurikiranyweho gukoresha inyandiko mpimbano ndetse ngira ngo ni ntabwo mbyibuka neza ikindi kintu ko ari ukoshya abatangabuhamya kugira ngo batange amakuru atari yo, hanyuma nyine bayobye ibintu navuga ngo ni uburari. Ngira ngo uyu mukobwa yaje kuza kuba yafungurwa, ariko kandi ngira ngo kimwe mu bintu byamufunguje nuko uyu mukobwa ngira ngo amakuru yatangajwe icyo gihe ubwo yafungurwaga yavugaga ko uyu mukobwa ngo yabikoreshejwe n'amarangamutima kuba yakoresheje inyandiko mpimbano. Ngira ngo izo nyandiko mwagiye muzikurikira ubwo yandikishaga abaminsi impapuro zigiye zitandukanye zikanaterwaho umukono na kashe bya noteri. Ngira ngo icyo gihe mwagiye mubikurikira na makuru mu by'ukuri yasakaye ku mbuga nkoranyambaga icyo gihe abantu benshi bakavuga bati uyu mukobwa nafunguruwe. Ngira ngo ni nabyo bintu navuga ko byamurengiye kuko yaravuze ati rwose nakoreshejwe n'amarangamutima y'ibintu biza kuza kuba byakwanga. Itariki ya kabiri twihuse z'ukwezi kwa 12 n'imbugo Princekid yafunguwe, yagize umwere rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge.
Nyuma yaho mu byo mu kwa mbere gutyo nibwo twaje kuza kuba twakumva amakuru n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga aho ubushinjacyaha bwajuririye icyemezo cy'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ngira ngo ubushinjacyaha bwajuririye mu rukiko rukuru. Benshi bakavuga bati se Princekid mwakabyaranwe none agiye kongera kuba kuko yasubizwa mu nkiko buse ngira ngo umukobwa bita rwose Iradukunda Elsa navuga ko ari umukobwa w'umurwaniye cyane mu bihe bigiye bitandukanye. Abantu benshi baravuga bati ajya ni amakuru mabi cyane, ajya ni amakuru yasohotse ubwo abantu benshi bakomaga amashyi ubwo uyu mukobwa ndetse n'uyu muhungu ubwo ni Elsa ndetse na Princekid icyo gihe batitizaga imbuga nkoranyambaga ngira ngo bashyiraga kuri Kid umutwaro bavuga bati Princekid uyu mukobwa nutamurongora, uyu mukobwa nutamutwara rwose wa muntu ntabwo abahungu bazongera kwizerwa. Ngira ngo ubu ni ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga ngira ngo abantu benshi bagiye like ari amafoto yabo uko ari abiri Miss Iradukunda Elsa yambaye amapingu ndetse na Princekid yambaye amapingu benshi iyo foto barayihuzaga bagakora college hanyuma bakavuga ko ari meaning y'urukundo rwa nyarwo. Ngira ngo mu by'ukuri ni amakuru yacishikanye ku mbuga nkoranyambaga amakuru abantu benshi bakunze cyane bavuga bati ni ukuri urukundo rw'aba bombi ni urukundo rw'intangarugero. Nkuko nabikubwiye uburyo ibintu byasakaye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye hasakaye amakuru ko ari Miss Iradukunda Elsa ndetse na Princekid baba bafitanye ubukwe vuba. Ubukwe bari bafitanye ryari? Byavugwaga ko Miss Iradukunda Elsa ndetse na Princekid bafitanye ubukwe muri uku kwezi kwa gatatu. Ngira ngo turi ku itariki ya kabiri z'uku kwezi kwa gatatu muri uku kwezi nibwo aba bombi bari bafitanye ubukwe. Ngira ngo aya makuru n'ubundi akimara kujya hanze yuko donc Princekid ndetse na Elsa ubukwe bwa benshi bavuga bati none burapfuye, Princekid agiye kongera gufungwa, Princekid agiye kujya imbere y'urukiko agiye kongera kubura n'abantu benshi n'ubundi ubona ko ntabwo ibintu babyakiriye neza ku buryo abantu benshi bavugaga bati rwose ntabwo ari ibintu byiza cyane ariko kandi abantu benshi bakavuga bati ishobora kuba ari ibihuha. Amakuru dufite meza agezweho aka kanya kuri Princekid usibye ko abantu benshi nabonye bari kugenda bisengura n'ese no kubera iki ibintu nk'ibingi bibaye. Princekid kuri ubu ngubu turi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatatu 2023 nuko kuri ubu ngubu Princekid ndetse na Miss Iradukunda Elsa bamaze gusezerana imbere y'amategeko byumvikana ko aba bombi ari umugore kuri ubu ngubu n'umugabo n'umuhango wabereye umurenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo kuri itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatatu. Ngira ngo iyi couple ni couple yatigishije imihanda ngira ngo navuga ko ni n'amakuru yaje kuza kuba yakwemerwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rusororo yitwa Désiré Sabimana Mutabishi aho yavuze ko aya makuru ari impamo. Mu magambo yagize ati nibyo rwose basezeranye uyu munsi ishimwe Dieudonné na Iradukunda Elsa bemewe nk'umuryango mushya wemewe n'amategeko ariko ubwo uyu muhango wabaga ngira ngo haje kuza kuba n'ubundi haba gukumirwa ku banyamakuru kuba hakumirwa abantu benshi bafataga amavideo amashusho ibintu nk'ibyo ngibyo ku buryo kuri ubu ngubu bigoranye cyane kuba wabona video yagiye hanze aba bombi basezerana gusa n'amakuru ubona ko ku mbuga nkoranyambaga iyi couple yaje kuza kuba mu by'ukuri yatigisa imbuga nkoranyambaga benshi bavuga bati ko basezeranye rwose kuri turabashyigikiye rwose ni ibintu byiza cyane ati ni ibintu twabifurizaga ngira ngo murabyibuka uburyo Princekid yibasiriwe bavuga bati mu by'ukuri uyu mukobwa nutamujyana nutamusezeranya rwose ni mudasezerana ntabwo tuzabyishimira ngira ngo kuri ubu ngubu n'ayo makuru navuga ko ari meza amakuru navuga ko ari updates ku bantu benshi bakunze iyi couple ku bantu benshi mu by'ukuri bishimiye iyi couple benshi babifuriza
tumwifurije ibyiza bitewe n'ukuntu Iradukunda Elsa yafunzwe ku bwa Princekid. Nayo makuru navuga ko ariho hanyuma ibitekerezo ni byinshi cyane mu by'ukuri, kugira ngo ubyumve uburyo imba mutiba z'abantu ari nyinshi cyane. Hari wagize ati congratulations, undi yagize ati always love win, undi yagize ati sinjya burura ariko nangiye nkomye amashyati, ni ukuri turishimye cyane. Urati wawe inkuru nari nyitegereje kuva kera, ati numva rwose ati iyi ari yo couple y'umwaka, ati ni ukuri turabishimiye cyane. Ati congratulations kabisa, iyi niyo equipe mfana. Undi ati njyewe nabiboneye, ati bari baberewe cyane, mbega couple yari nziza cyane. Urati congratulations to them, well done. Urati rwose iki nicyo gisobanuro cy'urukundo. Urati urukundo rurasinda. Urati inkuru nziza pe, ati natwe i Burundi turabakurikira cyane, ni ukuri turaryohewe n'iyi couple. Undi ati ese ibintu rwose koko nibyo, ati n'ukuri turishimye cyane. Ati inkuru niba ari mpamondo, ati Princekid we ati uzamuhundagazeho urukundo bimurenge. Undi yagize ati kubana kwabo rwose turabyishimiye cyane, Imana izabubakire. Ngira ngo nawe ubwo igitekerezo cyawe wakitwandikira muri comment. Undi ati congratulations to them. Undi ati yo n'ukuri ni ibintu byiza cyane, ati basezerane mu murenge wa Rusororo. Ati ariko nta muntu wari wemerewe gufata amashusho ndetse n'amafoto. Undi yagize ati Imana nishimwe, n'ukuri Miss Iradukunda Elsa inkuru ye intege gushimwa Uwiteka. Undi ati congratulations. Undi ati wow, uyu mwana yarabikwiye pe, ati yerekanye ko akunda Princekid, ati aranamwitangira. Undi ati I really love their couple. Undi ati wow, Imana izabubakire shenga. Ati iyabura uriya mukobwa yari kuba ahombye, kuko amukunda cyane kugeza naho yamwitangiye, kuko ati nanjye ningira sheri nzamwitangira mukundwa kaze. Ati congratulations, ati abana barakundana pe, ati n'ukuri ni ibintu byiza cyane. Ati mbega inkuru inejeje, ngira ngo mwe abantu b'ibitekerezo, ibitekerezo ni byinshi cyane. Ibitekerezo ntabwo nabirangiza, ni byinshi cyane. Abantu benshi bari gushima Imana, abantu benshi like nyine ni ikintu ugomba ko kidasanzwe. Abantu benshi bavuze bati mu by'ukuri ukuntu abombi babaye isomo ry'urukundo, nibatabana bizaba ibintu bibi, ariko uko birangiye ari ibintu byiza. Hanyuma nubwo abantu benshi bari kuvuga bati rwose bati ni ibintu byiza cyane turabashyigikiye, abantu benshi bategereje ku itariki ya 10 z'uku kwezi kwa gatatu ubwo Princekid azagerwa imbere y'urukiko kugira ngo aburane. Ubushinjacyaha bwarajuriye nk'uko nabikubwiye. Abantu benshi bakavuga ngo ese bishoboka gute, dore ko amakuru yari ahari. Ngira ngo amakuru mfite yizewe nuko muri uku kwezi kwa gatatu ari bwo Princekid na Elsa bari bafitanye ubukwe. Ese none bizagenda gute? Princekid bizagenda gute? Donc naba agejejwe imbere y'urukiko, donc bamushinjije n'ubundi. Ngira ngo kubushinjacyaha bwavuga buti turajuriye nuko babonye ari ibindi bimenyetso babonye bigaragaza ko Princekid ibyaha yarakurikiranyweho yaba yarabikoze. Ese nafungwa? Aya ntabwo ari amakuru yaba ari mabi. Aya ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga nagiye mbona uburyo abantu benshi bari kugenda bavuga bati nubwo abantu basezeranye nyuma yo gusezerana, aya ni amakuru navuga ko ari mabi. Benti bati n'ubundi ngira ngo hari nisinzi niba nabyita ngo hari inzitizi wenda ziza, ugasanga wenda baravuze bati wenda mu rukiko nubwo uyu mudamu agiye gufungwa yari afite abana batoya agomba kwitaho. Ese kuba Princekid yajyanye Iradukunda Elsa mu murenge bagasezerana mbere y'uko haba kuburana ku itariki ya 10 agezwe imbere y'urukiko, byazamufasha kugira ngo donc asinde, byazamufasha ngo atsinde iriburanisha rizaba ku itariki ya 10? Ngira ngo ni amakuru abantu benshi bari kuvuga bati rwose nubwo ari ibintu byiza cyane ko basezeranye, ariko kandi aya ni amakuru navuga ko ari behind everything, ari behind y'ibi bintu, kandi amakuru mabi cyane kuri Iradukunda Elsa ndetse na Princekid, urugamba bagomba kurwana. Ukibaza ngo ni ukubera iki byakozwe? Ndabakunda cyane, utwandikira igitekerezo cyawe muri comment. Urabizi nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Reka dukomeze twibanire no mu zindi nkuru.